iriya nyonjo tuzaniye aturazavoma urazateka urazakubyarira koko aturiye akazasanga n'utwo dufite mu muryango azasanga natwe tuzahita tugenda kubera umwaka we arabyumva nyine akababara ntabwo byanshimishije nyine namaze iminsi numva muri njye narisereye nyine narataye umutwe nkayimubwira nyine akamapore nyine nta kundi byagenda ikintu nababwira muzakomeze nyine mukundane n'Imana izabafashe muri byose umwaka mugiyemo uzababere uw'amahirwe nyine mubaye nyine urugero rwiza ku bantu bari hanze aha icyo nyine rero ntago ari uko ari njye mimi uzafotora nkasaza nyifotora ahubwo nkeneye amaboko nkeneye kuzabona hari umudamu wagize ubundi buzima kubera mimi nkeneye kuzabona hari undi mukobwa wagize ibyishimo kubera mimi njya nkunda kubabwira ngo kamera yampindurira amateka nkeneye kuzabona undi muntu kamera yahindura amateka genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire ibihe byiza nshuti bakunze burugendo online tv noheri nziza n'umwaka mushya muhire ndabasuhuje cyane kandi ndabashimiye kumeza kubana natwe umunsi ku munsi muri kumwe natwe muri rwa rugendo nitwa Sam Gakire komeze kubana natwe n'ubundi umunsi ku munsi muri rwa rugendo rwacu na Byari n'ubundi abahari kuri kamera zacu uyu munsi turasohotse tuvuye mu rugo ndi kumwe na couple nziza cyane mukunda Jarike ndetse n'umufasha we Nasira uyu munsi turi mu mujyi wa Kigali mu mujyi rwagati hari ukuntu umuntu avuga ngo ndi mu mujyi ari Nyabugogo twe noneho turi katikati mu murwa aho tugiye kugira ute tugiye kurya kuyacu tugiye kurya ubuzima nge nsohokanye na couple mukunda cyane aha hantu turi rero turi hafi na CHIK hari abantu bavuze ati riko gake ko dushaka guserebrana nawe wazanye ya couple ko twayikunze ko twayibonye nabo tugasangira abo nibo turi kumwe ariko mbere ya byose Jarike noheri nziza twese hamwe umeze neza meze neza tu abantu rakeye yambaye neza ese mvuga ntari kuzi ko Jarike namubonaga mu rugo yambaye nyine nk'umuntu uri mu rugo ntago ni nakakubonye wambaye Louis Vuitton kuka earphone kugapando kameze neza wambaye neza anyway Nasi nawe wambaye neza rata cyane ariko Jari ntago ndi kureba ibiganza byawe reka turebe narengeze ngo ntambe oya ntago twazibagirwa amaso kwa Nasira ndayibona navuga nitsanga wayisize ndaguteza abantu oya ntago twazibagirwa Nasira umeze neza imeze fresh ako kabaga kari mu iki kabaga karimo udutambaro twatikesheje moto njya nkunda kubona abanyamugihe bari kugenda kudutambara dushobora gutambuka tukagenda hari abantu rero tuje gusura ntago mubazi cyakoze nge ndabaza ariko ntago nzi what happened gusa n'abantu bifuje ko turaba turi kumwe nabo uyu munsi tugasangira tugafunga noheri tugafunga umwaka turi kumwe kubera ko niko babyifuje niho turi kujya rero muri rwa rugendo rwacu Jarike ibintu ni amahoro ibintu ni amahoro uri kubona Imana iri kugenda ikora ibintu neza Imana iri kubikora ko biri Nasi karame ntago gifata telefone kuyitaba yari yagiye vibrere nyine sinabimenya naguhamagaye utamfashe navuga nti sibwo Nasira bayicyamamare none hakishaka kumfata Yesu we oya nabikora ntago wabikora ubwo nayifatiye tutayise twavuganye ariko ni ibintu byiza cyane uyu munsi se umeze utera kwitegura noheri gute meze neza noheri ndi kwitegura neza nta kibazo noheri uri kuyitegura neza nagaki uri gutegurira umufasha ako ni surprise hamwe ko wamenyesha ntago wakavuga Byari nawe karahari se nanjye karahari nzakamugezaho nitonze witonze ako buriya noheri wazaza kayisangira namwe mu rugo ntibyaba ari sawa byaba ari sawa cyane rwose njye nkunda inyama mwarabibonye
hari igihe Imana izabikora zikaba zihari. ariko nta n'impamvu ko tutabikora ariko n'ubundi yarabikoze birimo biraza. Ntabwo byabura. Ntihari ibintu byinshi, ntihari ibimenyetso byinshi dufite byerekana ko Imana ibakunda inabagirira neza. Ibimenyetso bye birahari ni byinshi. Nk'ubu nk'aba bantu bifuje kuba muri kumwe uyu munsi ko mugiye gusangira, hari abantu benshi bari mu mujyi wa Kigali cyangwa se bari mu Rwanda bagakwiye kuvuga ngo uyu munsi turasangira na barunaka cyangwa se turifuza kuba turi kumwe na barunaka, kuba bahisemo couple yanyu. Byari byose hari abandi bantu batekereje, hari abantu bababaye, hari abana b'imfubyi, hari abana bo ku muhanda, hari n'abandi bantu benshi bari mu bibazo bitari byiza cyane, kuba batekereje couple yanyu. Mubifashe ute? Turumva twishimye kabisa. Wishimye? Ndumva nishimye cyane. Biba hake nyine bakoze kabisa. Ibi ni bya bindi tuba turi kuvuga ngo Imana, hari ukuntu ubona ko Imana ko kiri kugukunda. Hari umuntu uje ari kumwira ngo ngiye mbona ngo Imana inkunda kurusha abandi, gusa ntago Imana ikunda umuntu kurutunda, ahubwo hari igihe isaha yawe yo gutabarwa ibigeze, cyangwa se ukaba uri mu bihe byawe byiza by'umugisha, niko twabivuga. Imana ikunda abantu nyine, kandi uri kubibona, uri umuhamya wabyo. ndi umuhamya pe. Hari ibyo igenda ikora kandi cyane. Hari ibyo igenda ukora n'uyu munsi turi hano. Nasi Karame. urishimye? Ndishimye. Hari abantu bari hariya uri kubabona? Ndimo ndababona. Bambaye iki? Umukara n'umutuku. Ko bagiye bariya abantu urabona batiteguye Noheli? Bayiteguye ahubwo sindi n'utuntu bagiye gukina ubanza niba ari bya bindi bya drama. Bya drama? Bano ni abanyeshuri. Ni abanyeshuri biga reka tubyite ko ari abantu bari gufata training cyangwa se ibintu bijyanye n'amahugurwa. Aha turi kuza ni kwa Mimi. Mimi ni umukobwa w'umufotographe, ku bantu baramuzi, twagiye dukorana ibiganiro, yajya anyura muri social media zitandukanye. Ni umukobwa w'umufotographe wanyuze mu buzima butandukanye, anyura ubuzima bwa gipfubyi, yirwanaho, Imana imucira n'inzira. Buri Imana iravuga ati wirwanyeho nanjye hari uburyo ngufasha. Uwo Mimi rero turi kuvuga ni naho tuje hano, bahita kuri Women TV. Yashinzwe n'uwo bita Mimi. Mimi ni umukobwa wanyuze muri ubwo buzima bwose, aza kugira igihe ajya aterura kamera, aravuga ati nta buryo bwo ntakitinyura ngo nanjye nige gukamera. Ngubu ni umufotographe mwiza cyane, ndetse navuga ko ari mu bafotographe b'abagore beza dufite hano mu gihugu, kuko umuntu ubasha gufotora madamu wa perezida wa repubulika, ndetse hari n'amafoto yigeze afotora nyakubahwa perezida wa repubulika. Ni ikintu gikomeye cyane. Kubera rero ibyo bintu byose yanyuzemo, aha tuje barabana mubonye, yaratekereje aravuga ati mu kuva ku muhanda nako mu kuva muri bwa buzima bwa gipfubyi, mu kuva mu biki byose, nanjye Imana hari ikintu mfite nakora, byibuza ngafata abantu nka 2 nka 3 nkabigisha gufotora. Bano bana rero n'abafite ari kwigisha ibyo bintu, ari guhugura kugira ngo abigishe gufotora cyangwa se gukamera. Niho hantu tuje. Mimi n'aba banyeshuri be afite ari kwigisha ibijyanye no gufotora. Niho tuje gusura. Ahubwo nimba hari umuntu bumva yari afite indoto zo gufotora cyangwa gukamera, turava hano tubisabye. Mimi ushaka kwiga gufotora? Ndabishaka cyane. Mimi ntago ari bitwangire. Umva, uratangira kwiga mu kwa mbere nyuma y'iminsi mikuru. Nje ndabihamije. Uratangira kuza hano nawe uyakurikirane, kuko nimba ubikunda cyane. Kwiga gufotora no gukamera. Yego. Okay. Reka tugendere turebe ukuntu bimeze. Tuva hano turajya he? Aha. Nituva mu rugo turasubira mu rugo. Si wambwiye kuri bunyurana ahantu. Urabihinduye. Ko ntagoye. Ko ninywera ka panashi. Urakatugurira ufite akantu. Akantu? Ndabagurira cyangwa murangurira? Umwe aragurira abandi. Nta kibazo rwose. Byari niwe muntu utwaye ikofi yanjye. Arabyumva nyine ave kuri kamera. Nimba yumva ko turi buze kujya kureba bano bantu muri rwa rugendo rwacu, tugasangira nabo, ni byiza cyane. Bimeze neza cyane nk'Urugendo TV. Buri munsi ndakubwira ngo buri munsi urugendo rwacu rukomeje. Hano tugeze kuri Women
TV niho tugiye kureba abantu. Reka mbaye mbaretse gato cyane, ubundi turongera tugaruke mu kanya tuganira byinshi cyane. Urugendo online TV, keep watching. Aha hantu rero twahageze bahita kuri Women TV. Nasira urahabona ute hangaha? Wari usanzwe uhazi? Aya naho narinze ariko uko ndi kwabona ndabona ari heza. Byari nawe watemberaga umujyi nta hantu wari uhazi? Ntago hano ntago nari mazi cyeka hirya kuri sehashika. Hari imbere rero baradutegereje. Bambwiye ngo turi bujyemo hari imbere. Tugiye kujyamo. Turebe ukuntu ibintu bimeze dusuze abanyeshuri. Ngiye navuze ko uyu muntu nyiri iki kigo ndi bumubwire agaha Nasira ishuri yambwiye ko ashaka kwiga ibintu byo gufotora no gukamera. Ndasisi kwambwiye twagiye reka tugendemo hari imbere turebe ukuntu bimeze. Turi muri cya gice cyacu cy'urugendo. Nasira na Jarike murabazi ni ya couple yacu y'umugisha, ya couple dukunda cyane, twarabakurikiranye mu bukwe, nyuma yaho turabasura. Hari uburyo Imana yagiye ibigenza neza cyane. N'uyu munsi turacyari kumwe, turashaka guserebrana nabo Noheli ndetse n'umwaka mushya muhere, byose tuzaba turi kumwe byose. Ibintu bizaba bimeze neza cyane cyane, ahantu hasa neza cyane. Ninde ubanza kwinjira ko ngize ubwoba? Nasi
nongeye kwirirwa nk'uko babitubwiye aba ni abashyitsi twifuje gusangira nabo muri iki gihe cy'umwaka turi gusoza umwaka twinjira mu wundi. Namwe bashyitsi, aba ni abanyeshuri twigana hano muri Women TV Training Center. Ntabwo ari gutya tungana, turi benshi, nuko wenda abandi batabashije kuboneka, gusa twifuje gusangira namwe tubifuriza umwaka mushya muhire. Igenda mwatangiye, Nyagasani akomeze abafashe muzarusoza amahoro kandi azabaho ibindi byiza kuruta ibyo mugifite ubu ngubu. Turi hano twatangiye mu buryo butandukanye kandi dutangira hari ibyo twifuje kwiga twese ko turi hano, nubwo turi abanyeshuri ntabwo twiga ibintu bimwe. Hari abiga photography and graphic design, hari n'abandi biga videography. Rero muri ibyo urabona tumaze iminsi twiga, hari ibyo tumaze kugeraho bitandukanye n'ibyo twe twari tuzi. Hari ukuntu waje utekereje ishuri, ntabwo ariko warisanze, hari n'ibyo utatekerezaga nabyo twagiye tuhasanga bitandukanye. Kubw'ibyo ndumva nakakira nk'abagenzi banjye nka babiri bakatubwira ukuntu babibonye. Murakoze. Amazina ni Bera w'amahoro, nkaba niga hano muri Women TV Training Center, nkaba niga film production and video production. Rero kuba naje kwiga hano no kubera ko numvaga hari ikintu kinini cyane bizanyungura. Nabimenye binyuze mu butumwa bwa WhatsApp, hanyuma ndiyandikisha. Ntabwo nari nzi ibijyanye n'ibyo ngibyo ndi kwiga, ariko ubu ngubu hari byinshi maze kumenya mu gukora video, mu gufotora no kweditinga n'ibindi byinshi bitandukanye. Ndumva ari ibyo ngibyo. Murakoze, ndashimira cyane Women TV Training Center kubwo iki gikorwa bashyiriye abakobwa. Ni byiza cyane kandi turabikunda. Murakoze. Murakoze cyane. Ndashaka Jamila nawe aze agira icyo atubwira, we yiga photography. Nanjye nitwa Kumusenge Jamila, aba niga muri Women TV Training Center ishami rya photography and graphic designer. Nkaba nishimira cyane uburyo baduhugura mu buryo bijyanye no gufotora. Nanjye nabimenye ku buryo bijyanye n'ikoranabuhanga, ndapurayinga kubw'amahirwe nanjye bumwe mu bakobwa bagiye kwiga photography. Ndashimira cyane bamwe mu batrainer badufasha, by'umwihariko bumve ko tubashimiye nk'abana b'abakobwa. Ibindi turi kubikora neza. Murakoze. Murakoze cyane. Nagira ngo nakire n'umuyobozi wacu atwakirira abashyitsi, nawe agira ibyo atugezaho. Women TV Training Center. Turashoboye, birashoboka. Women TV Training Center. Turashoboye, birashoboka. Aho. Murakoze cyane. Tubanje kwakira abashyitsi bacu, tubahaye ikaze hano muri Women TV Training Center. Kandi aba bakobwa bose mubona hano barabakunda, niyo mpamvu muri hano. Bifuje kubabwira ko babakunda kandi bifuje kubakira kuri uyu munsi udasanzwe, kuri uyu munsi bagiye gusoza umwaka. Bifuje ibaze couple zose ziri mu gihugu guhitamo couple yanyu. Muri abadasanzwe rero tubahaye ikaze, tubahaye ikaze ryinshi. Mubamera amashyi bano bashyitsi. Namwe mwibaze amashuri yose ari mu gihugu kwemera iyi kapo ikaza ku bwanyu, ni iby'agaciro.
Women TV Training Center rero ni abakobwa biga umwuga wo gufotora, gukora amafoto, gukora video, ariko urabona ni abakobwa bigiriye icyizere, ni abakobwa beza rero kandi bashoboye bemeza ko bishoboka. Ntabwo ari aba gusa rero, hari na bagenzi babo barangije ariko batabashije kuza. Dushimira rero buri umwe wese uri aha muri aka kanya wabashije kuba yahagera. Reka rero tudatinze duhe abashyitsi bacu ikaze, baze bahagarare hano, kwanza babanze batwibwire. Ni karibu mwahagarara hano mugasuza bano banyeshuri, mukatuganiriza kuri story yanyu. Ati umugabo mbere ya byose, mwamubonye mumwigireho, sibyo? Mwige mwakwigira ahangaha. Tubahaye ikaze rero muri Women TV Training Center kandi turabakunda cyane. Mwakwibwira rero, ariko byibuze babahisemo, hari bake bazi story yanyu ariko hari n'abatayizi, sibyo? Byaba byiza rero mubibwiye mukanabaganirizaho gatoya. Ni karibu. Murakoze. Amazina ni Ndayisaba Jarike. Mwiriwe muraho, mumeze mute? Natwe tumeze neza. Amazina nitwa Umuhoza Nasira, nkaba ndi umufasha w'uyu boss mureba. Ibindi nyine Yesu aduhana umugisha. Ariko watubwira Nasira, urabona hari abana hano babonye story yanyu y'ubukwe bwanyu. Mbere ya byose muri intwari kuba mwarabashije gukundana ariko mugahangana n'ibibazo wenda twagiye tubona. Reka wenda ngiye nkwibarize, niki wabwira aba bakobwa mu rugendo rw'urukundo? Icyo nababwira cya mbere no gusenga. Yego. Icya kabiri kwihangana. Cya gatatu kutumva amabwire. Cya kane guhagarara ku ijambo ryawe, apana kurya abandi ariko ubona rizima. Murumva inama bagiriye. Ati cya mbere no gusenga kandi nta kiruta gusenga. Cya kabiri no kwihangana ugahagarara ku rukundo rwawe. Jarike rero nawe uri umutware, uri kumwe n'umutambukanyi wawe, ariko niki wambwirira aba bakobwa mu rugendo rw'urukundo, muri kapo imwe idasanzwe hano mu Rwanda rwacu kandi yabashije kugira success? We niki wabambwirira kuri uyu munsi? Icyo nababwira cya mbere turabishimiye. Ikindi ku rugendo rw'urukundo, cya mbere ni ukwihangana. Cya kabiri ugasenga nyine kuko habamo ibigeragezo byinshi n'ibica intege nyine. Ikindi kutumva amabwire. Kumvisha amabwire nta kintu wageraho kabisa. Murakoze. Resi tubwire muri makeya nk'urugendo rwanyu nyine mu rukundo. Twebwe twabibonye bivugwa ariko hari ababizi hari n'abatabizi, wabaganirizaho gatoya ku rugendo rw'urukundo rwanyu? Murakoze. Ubundi twebwe twagiye gushakana dukundanye imyaka 6. Muri iyo myaka 6 rero byabaye byiza, uruhande rumwe urundi ruba bibi, ariko kurutari ku ruhande rwacu byari byiza, twari tunabyishimiye. Uko nyine ku ruhande rw'abantu hari abantu batumva ikintu kimwe, hari n'abantu badafata ikintu kimwe. Twebwe nyine twakundanye ababyeyi batabizi, twabibamenyesheje tumaranye nk'imyaka 4. Muri iyo myaka 4 twari dukundanye twebwe nta kibazo, mvugana n'ababyeyi banjye b'uyu nguyu n'abanjye nyine bakaba bamuzi kuko yazaga mu rugo. Urumva hari akantu kaba mu buzima akaba atari ngombwa kwihutira mu rugo rw'abandi. Kavuga ati njyana iwanyu, ntabwo ari ngombwa. Nyine urabanza ukagenzura ukavuga ati se nyine hari ukuntu wimenya, reka ariko mbivuga gutyo.
nuko nyine igihe cyaje kugera nkajya mvugana n'iwabo bakanyishimira bakambwira ati se kuko ukundana n'umuhungu wacu nyine nuko mama we niwe twakunda kuvugana nkamubwira ati cyane igihe kikanashira ari kinini nyine twongeye kuvugana ntabwo twahoraga tuvugana kuri telefoni navuganaga na sheri nyine igihe cyagera nakongera namuvugisha nyine ariko atarambona nakongera namuvugisha akambwira ati atariko uracyankundira umuhungu cyangwa waramwanze nkamubwira ati ndacyamukunda sinamwanga atariko uzaze no kudusura nkamubwira ati nzaza umunsi umwe nyine aza kunjyanayo njya kubasura nkimara kuvayo nyine ntabwo babyakiriye neza ubwo nyine basigaye bamubwira amagambo menshi ati kiriya ni igiki watuzaniye ati biriya ni ibiki ati buriya niwe wirirwaga utubwira mu matwi ese buriya ni igiki wari utuzaniye koko none uravuga ati se gute aturiye se uriya muteramwaka koko watuzaniye urazatumarira iki ubuntu si umwaka utuzaniye mu muryango koko nyine we urabona acisha make ntabwo ajya akunda kuvuga akabyumva ariko akabyumva agatinda gusubiza nyuma akaza akabimbwira akamubwira ati nyine bahora bamutesha umutwe akamubwira ati iriya nyonjo utuzaniye ati urazavoma urazateka urazakubyarira koko aturiye akazasanga n'utwo dufite mu muryango azasanga natwe tuzahita tugenda kubera umwaka we arabyumva nyine akababara dutangira urugamba gutyo batangira kumubwira ati rero uriya mukobwa niba umukunda koko uhere none umwikuramo nzagufasha nzagushakira abakobwa benshi beza mu cyaro bariyo na hano mu mujyi nzagufasha kugushakira undi mukobwa mwiza atuzakunyura kandi uriya umureke atuhere none kuri telefone uyikureho amugira inama nyine zatuma tuburana ndurambwira ati se kumbwira uzanshakira undi mukobwa numukunda ngiye ntamukunda ngiye nkaba nanze wanze ibyo nakunze ubwirwe n'iki kibyo uzakunda nge nzabikunda ndaramubwira ati se ntago byakunda biherwa nyine ari urugamba arambwira ati sha mu rugo barabyanze ntumbwira ati rero kugira tubyoroshye uzababwire ko twatandukanye uzababwire ko tutagikundana kugira ngo bashyire umutima hamwe batazatekereza n'ibindi bintu bibi uzababwire ati ko tutagikundana niba uzajya kubaza wa muntu muri kumwe uzababwire ati hoya kuko ntabwo bari bakinyita umuntu bavuga ati kanyonjo muri kumwe ati kanyonjo mwavuganye akabimbwira ntabwo yabimishaga nyine akambwira ati sha nababaye cyane akaza yarize nyine akambwira ati ibintu byaraye bimbayeho nari kure yiwe nyine akabyuka agatega akaza kundeba akambwira nyine uko byagenze amubwira ati nyine ihangane bibaho wowe twebwe ariko tuziranye bo bihorere nyine nabo bazagera biyakire nuko nyine bageze aho nyine baranavuga ati turabona warahisemo kumva umwanzuro wawe utuvire mu rugo atugende ntabwo tugigukeneye atushaka uko ubigenza nyine utuvire mu rugo ubwo nyine uhereye none batangira kumutesha umutwe amazi wapi isabune ibiryo akaza akaryama nyine akirirwa agenda urumva twahise dufata umwanzuro wowe no kugira ngo tubane vuba vuba byabaye intambara ndende yari umukene pe nta mafaranga yari afite nanjye nari nkennye ngo wenda ngo ndamubwira ngo jya muri ghetto uva aho ngaho ntabwo byari bukunde rero bagakomeza bamubwira amagambo mabi bakamubwira ati se buriya ko dushimira muhise muzajya urongora umuntu urongore n'inyonjo bizajya bigenda bite buriya rero akabyumva ageze aravuga ati ashakisha udufaranga nyine ava mu rugo arahava ajya kwibana wenyine ukwibana ni ndamubwira ati rero ntabwo uzabishobora reka dushaka ko tubigenza twibanire ubuzima tubufatanye aranyemera arambwira ati nta kibazo ati se ubu bizagenda biti ariko nyine ngiye nkunda gusenga n'Imana ndayikunda kandi namwe muyikunde n'ukuri nanjye ngenda nyine aho nagiye gusenga bakaba Makuru ati umugabo wawe uriya n'uwawe ntimuzatandukana bakambwira ukuntu bagiye kuzamushimuta nkamubura nyine ubwo nanjye nkakoresha ubwenge bwanjye nkanasenga bakaba Makuru menshi bakavuga ati ejo ntazaba hari rero nkamubwira ati rero ndabona bitoroshye uzaze dushaka uko tubigenza
turebe ko twakora ubukwe tukabana. Kubwira umuntu ubukwe no kurya ari ikibazo urumva ni ikintu gikomeye bigoye, kandi ikindi iwabo batabyemera ari we wenyine biri ku mutwe byaragoranye. Rero arambwira ati hoya ntabwo byakora. Women TV niho duherereye. Uyu muri kureba kuri kamera ni umuyobozi wayo, hari nawe wayitangije. Mimi, Yesu ashimwe. imbazwe cyane. Noheri nziza n'umwaka mushya muhire Kuri twese. Umeze neza? Meze bon. Ku bantu badukurikiye iki gikorwa cy'abantu bari gufata amahugurwa hano cyangwa se abanyeshuri bari hano, abantu bakurikiye ikiganiro twageranye bwa mbere wasobanuye impamvu yabyo byinshi cyane, ariko nanone uravuze ati reka dukore igikorwa cyo kuvuga ati reka twizihize Noheri cyangwa se dusezere ku banyeshuri ko turi kumwe n'umuryango w'abantu batishoboye, reka mbivuge gutyo. Hariho couple abantu bamenyereye cyane bari kureba social media muri no minsi ya Byari ndetse na Nasira. Kubera iki gikorwa? Urakoze cyane rero. Women TV Training Center mbere ya byose icyo twashyize imbere ni Imana n'urukundo, kandi ahari urukundo n'Imana ugomba gufasha n'abandi. Rero iki gikorwa ntabwo ari twe twagiteguye, ahubwo ni abanyeshuri bagiteguye. Baravuga bati dusoza uyu mwaka dusangira Noheri, turifuza kuzasangira na couple imwe twabonye kuri social media yatereranywe. Abo bantu batereranywe tukabakunda, tukabereka urukundo. Mwabonye ko babahaye impano, ntago tuzi kirimo. Rero iyo utoza abana ubatoza urukundo, ukabatoza no gufatanya. N'abana bahuriye hano rero ubwabo barihuza, barakundana. Nkuko mwabibonye ni abakobwa bakuru, ntabwo tujya tubagezaho imyanzuro, ahubwo tujya inama tukavuga tuti iki gikorwa tugitegure dute. Bahisemo rero kapo ya Byari kuba twaba turi kumwe kuri uyu munsi. Mwabonye uburyo babyinnye, bishimanye, twabyinnye, basangiye. Babategurira n'impano yo kubabwira ngo umwaka mushya muhire, Noheri nziza. Kandi noneho n'uru rugendo mutangiye, mwumvise amagambo bagiye babibwira, n'urugendo mutangiye Imana izarubakomerezemo. Yego, ni byiza cyane. Imana ikomeze kubaha umugisha namwe cyane. Kuko naje ndi kuganira nabo, ndababwira nti ahantu tugiye bafasha cyane cyane igitsina gore, reka mbivuge gutyo, nicyo muri kwibandaho muri no minsi, kwiga gufotora ndetse no kweditinga no mu buryo bwo gukamera. Nasira itambwira ati ibyo bintu uko mbikunda. None
Nasira nawe yaba umwe mu bantu ufasha. Reka mbivuge ko we noneho na bwa buryo woroherezamwe abantu bakagira uburyo buke babona bitewe n'ubushobozi bwe nzi ntabyo yabona. Ushaka kubyemera wenda ko Nasira nawe abamutse abishatse koko akabikunda yahazaza nawe byibuza akiga gufotora ntugukamera nk'umuntu abikunda. Urakoze cyane. N'ubundi ntekereza ko icyampagurukije ni ugufata abana b'abakobwa ndetse n'abadamu bifuza kuzamuka ndetse no kwatsa impano zabo muri uyu mwuga. Icyo nkeneye rero ntabwo ari uko ari njye mimi uzafotora nkasaza nyifotora, ahubwo nkeneye amaboko, nkeneye kuzabona hari umudamu wagize ubundi buzima kubera mimi, nkeneye kuzabona hari undi mukobwa wagize ibyishimo kubera mimi. Njya nkunda kubabwira ngo kamera yampindurira amateka, nkeneye kuzabona undi muntu kamera yahindura amateka. Rero uyu rwose iyi famiye ni Nasira ntabwo ari Jarike, ni Nasira niwe twamubwira ngo karibu. Nimba twifuje kubagenera impano ntago twananirwa kubahereza ubumenyi ku byo tuzi. Niyumva byifuje akumva bikeneye, kuko hano higa nubwo twatanze kuvuga ngo tugiye gufasha abana b'abakobwa, twarebye babandi babishoboye babishaka. Rero nawe nimba yumva bishaka bishoboye turi tayari kumwigisha. Harya mufite slogan ivuga ngo iki? Women TV Training Center. Turashoboye kandi birashoboka. Birashoboka. Kubera iki iyo logo? Impamvu nuko abakobwa twagiye duhezwa inyuma kenshi, bagenda batubwira ko tudashoboye. Nanjye nihereyeho bahoraga bambwira ko yari umwuga w'abagabo nayobye. Rero urumva iyo slogan niyo kubereka yuko tubishoboye kandi bishoboka. Nimba uyu mwana w'umukobwa atubwira ati banyangishije umugabo wanjye bambwira yuko ndi kanyonjo barantuka bagira gute, twifuje kumwereka yuko kuba afite ubumuga ntago yabihisemo, ntago yigeze abihitamo. Ngiye mimuko ndeshye uko nsa ntabyo nahisemo, uko nawe asa ntabyo yahisemo, ahubwo twagira ngo tumwereke ko tumukunda kandi ko tumwishimiye. Ni nayo mpamvu rero iyo slogan ivuga ko dushoboye. Nabo barashoboye, kapo yabo ni urugero rwiza ku bandi bakobwa, ku basore. Niyo mpamvu tugomeza twemeza ko bishoboka, kuko wa mwana niyiga video akiga amafoto ashobora kuzarihirira muri umunawe, ashobora kuzahindura amateka y'iwabo, ashobora kuzagira abandi bantu afasha, bityo tukazamura igihugu cyacu nk'uko bahora babidutoza. 2021 irarangiye, tugiye 2022 turi mu mpera. Musozanyije iki? Murishimira iki mwagezeho? Mufite izihe ngamba? Ni byinshi cyane. 2021 wari umwaka udasanzwe, ariko turishimira ko twageze kuri byinshi. Turishimira ko inzozi zacu zabaye impamo, ishuri ryaratangiye, abanyeshuri bariga kandi bariga neza, barishimye. Ibyo byonyine ni inzozi navuga zari zibyibushye muri njye. Ntabwo numvaga bishoboka byonyine kubona ishuri nk'iri, kubona abanyeshuri nk'aba bakugana bakaza ku gitekerezo cyangwa ku nzozi warose. Ni iby'agaciro, ni ibyo gushimira Imana. Kuba umwaka ushize ishuri ririho, abanyeshuri hari aho bagejeje amasomo, kandi natwe turacyahumeka umwuka w'abazima. Muracyahumeka umwuka w'abazima. Reka zoreze kuri iki kintu. Ubwo no kuvuga ngo hari abandi bantu bifuza, wenda bari bashaka kuba kuri iki kiganiro, bifuza kuzaza nabo guhafata amasomo. Ni ryari mwemerewe kongera kwakira abandi bantu? Women TV Training Center aba bari n'imfura zacu bazasoza mu kwa mbere. Ni ukuvuga ngo n'abandi banyeshuri bose barimo baragenda biyandikisha mu kwa mbere basoza, n'ubundi abandi bazatangira. Bivuge ngo uwiyandikisha wese rwose ishuri rirafunguye mu kwa mbere, n'ubundi bazakomeza kwiga abiyandikishije. Hari n'abandi bazakomeza no mu kwa kabiri. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu twaguye imiryango, abashobora kwiga mu gitondo n'abashobora kwiga nimugoroba no muri weekend.
Adresse ni gute abantu bashobora babona hehe? ni ukuvuga ngo Women TV Training Center dukorera muri Lycée Notre Dame de Citeaux, ni hano mu mujyi hafi na hashika neza ukinjira ku marembo yabaho, ukinjira mu kigo uhita ubona icyapa cya Women TV naho ngaho. Ikindi kuri YouTube channel turiho Women TV, kuri Facebook, kuri Instagram, aho hose wabasha kutubona. Ariko noneho by'umwihariko dufite ni nimero murimo mubona ku kiganiro ya 0782 21 50 waduhamagara tukakwakira neza, tukakuyobora, tukabasha kuba twaguha ibisobanuro byose wifuza kuba watubaza aho waba uri hose. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Ni muri rwa rugendo rwa buri munsi, ariko rero ufite aho ruri burangirire uyu munsi. Urugendo rwacu rwa rwo gutembera mu mujyi tugasohoka tukajya hanze. Abo twasangiraga mwababonye ni Women TV Training Center ihagarariwe n'ubita Mimi. Jarike uteruye ikintu ufitiye amatsiko. Nanjye kuvuga ngo turatahana tu. Aya nta kibazo, nanjye amatsiko ndayafite. Imana irabakunda koko. Najyana namwe. Harya rinde bavuze ngo uyu munsi ndarari wawe. Zakayo yageze ati munsi Zakayo yari yuriye igiti, Yesu aramubwira ati manuka ndi burari wawe da. Nari mbicuritse nasi. Meze neza. Meze neza. Ibyiyo kado ibyuko twasangiye sindi kubireba. Hari ikintu nyamukuru. Uhawe buruse. Niko mbyita kuko ni buruse kuza kwiga hano muri iki kigo. Aba banyeshuri babonye mubare ya bose barishyura. Bishyura amafaranga atari na make. Afatika. Wemerewe kuza kuhiga. Ugahita mwicyo ushaka uvuga ati ndashaka kwiga gufotora, ndashaka kwiga gukamera, cyangwa se ndashaka kwiga ikindi kintu. Ubyakiriye ute? Kuba umuyobozi w'iri shuri avuze ati bitewe n'uburyo nabonye couple yanyu, bitewe n'uburyo nabonye mwakomeye ku ibanga ry'urukundo, nanjye nubwo dusangiye ariko ari akantu gato nakora byibuza ku buryo nshobora gushyigikira kapo yanyu. Ubyakiriye ute? Biranshimishije cyane. Hano mubwira ngo Imana imumugisha n'ukuri mu byo akora byose. Yego. Ndamushimiye. Hano hantu uzaza kuhiga. Hari ukuntu aho umuntu buruse akavuga ati iki kigo nubwo bayimpaye ariko ntaho nzaza kwiga. Uzaza kwiga? Mvaye. Tugifite abantu bagiye bahaburuza bamwereza kwigana akavuga ati ntaho najya da. Barakoze kuyimpa ariko ntaho nzajya kwiga kuko ndashaka kwiga biriya bintu. Kare wari wambwiye ko bikeneye kubishaka, ubikeneye kwiga. Biri no mu byatumye bigusabira umukobwa rwose ufite umutima mwiza. Mimi Imana irakamuha umugabo n'amafaranga. Abaravuze ati nta kibazo. Yego. Nzaza kuhiga n'ukuri. Wahabonye. Ubu ugiye gutangira mu kubwo ni mu kwa mbere. Njyewe uzaze kwiga hano rwose. Ubwo nanjye nurangiza kwiga tuzagoshyira mu rugendo online TV ujye ukamera abantu babibone rwose. Uzaza muri team. Imana izaba yaratwaguye natwe dufite aho tugeze. Uzemo rwose cyangwa utanahaje wajya handi kuko ni umurimo mwiza cyane uzaba ugeze. Hari n'abantu bari kudukurikira ashobora kuvuga ati nanjye narangiza kwiga nzamushakira. Iyo karibo umugisha cyane urugendo online TV. Tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, turabakunda cyane. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire.